Nyuma yo kuba verified hariya rero mwibuke ko icyitwa KYC ntabwo twagikoze, ni ukuvuga tuverifyinze amazina, tuverifyinga na account, ariko mwibuke ko ntabwo twize dukora KYC. Kuza kuyikora rero murebe ntagire ikibacika, dukomeze turaza urareba dufitemo BNB hano hejuru. Hejuru dufitemo BNB Smart Chain, tugiye kuyikuramo dushyiremo Haven One Testnet. Kurikirana nkuko twayibonye guhera kera kujya gushyiramo indi, turaza tukandeho hari kuri kari akantu kari hejuru kangaka kari iruhande rw'iriya BNB Smart Chain. Niturangiza tuze kuri Add New Network hano hasi ahangaha kugira tujye tunaclaiminga ama Havens muri Faucet. Turakanda kuri Add Network, kwala itari popular turahita tuza cyangwa se ntabwo iri verified, turaza tukande kuri Custom Network. So gato izaza tuyishyire hehe kuri Custom Network. Nidukanda kuri Custom Network baratubaza network name, RP, CUR etc. Sorry, reka tubanze tujye kuzana izo buying. So turaza dushyiremo urabona ko ni hano iziri, ndaza kuzibaha muri group ya WhatsApp abatari irimo muyijyemo. So RPC ndaza nyikandeho nyikopiye, nindangiza nze muri ya ntuza yanjye, nindangiza nyipestingemo, nkagire minimized, nongere nze chain ID. Turabona yuko ni 810. Chain ID ni 810. Then name nkuko mubibona tuzashyiraho Haven One. Ushaka kwishyiraho cyane ntunayishyireho Haven One Testnet. Yes, then turangiza dushyiremo symbol, tuze turebe symbol. Reka tubanze turebe symbol ni H1. Noneho tuzane Block Explorer tuyipestingemo nayo, tuyipestingemo symbol yo twamaze kubona ko ari hash 1. Then hano hejuru urabyo twamaze kwishyiramo, then turangiza turakanda hehe kuri add. Kanongere mbigire binini kugira tubibone neza cyane. Yes, turagira noneho turahita tuza dukande kuri add, tungeremo ino testnet yacu ya Haven, dushyiremo add. Yes, turindire ibi duconfirminge, then duswitchinge kuri ya testnet yacu. Yes, don turangiza turahita tujya kuri iriya ya website yacu www.haven1.org. Ngiyi hano murako tugiye kujya kuri Faucet. Se nkusubira inyuma aho twarangirije, murareba ko aho twashoreje kare na ahangaha niho twashoreje batubwira ko turi verified, dushobora noneho kwenjoyinga testnet. Tureta tuza hano muri verify ID, ahangaha muri verify ID tu verifyingemo, bo turakandamo. Tumara gukandamo uraraha hejuru hari iki, hari ijambo testnet, then hari na connect imeze nk'imwe ya mbere, ariko cyagiye kiriya twarimo tujya tu verifying tudashaka gukora KYC nko kwiyandikisha, yabimeze nko kwiyandikisha. Ubu nibwo tugiye gukorana nko KYC. So baravuga ngo numara gucompletinga ibino passport ya Haven One, barakubwira ko bazaguha Haven One passport NFT, ugomba kuba ufite una control. So then turaza tukande kuri connect hano hejuru, tukande connect, dukoreshe wallet connect. Kimwe huko ibingibi ushobora kubikorera rimwe ukajya ku selectinga MetaMask, urarindira kamerize, harimo scan de visage bashize mu gifaransa, pièce d'identité. Katu rebe connect consulter le texte. Yes, urarako tugomba gufata kuri verification yacu.
accorder l'autorisation de camera ni ukwemeza kamera igatangira. Tukemeza like dufitemo izindi application ziri kuyikoresha harimo n'iyi screen recorder. Ntabwo biza gukunda ko nkomeza ndaba mpagaritse X recorder kugira tuze gukomeza. So nyuma yo kumara gukora iriya visage cyangwa se scan di visage yamaze gukunda bayiverifyinze, ariko ntabwo nayiberetse kuko X recorder yanjye ntabwo yakoraga bitewe n'uko iyi ngiyi nayo yari iri ikoresha sound. Kubonye nurangiza uzashyiramo igihugu cyawe ugisearchinge wandikemo Rwanda. Yes, kizemo nurangiza urahitamo hagati ya passport, carte d'identité nationale, nge niyo ndi bukoreshe, niyo uzakandaho bahita bakujyana aho ufatira ifoto, bari kukwereka urugero rw'uburyo uzabigenza. Uzatambika telefone yawe usikana imbere h'indangamuntu yawe, then nubirangiza ujye n'inyuma naho uzajya n'inyuma haho ngo ni recto verso. Abanza ushyiremo ifoto yawe neza imbere niho tukiri nko mubibona, ko imyirondoro yanjye sinashatse ko muyibona. Urindire neza imbere hawe habanze habe verified. So ubwo bikurikirane muri party ya mbere. Ndakeka naraberetse uburyo bwa information, then dushyire n'inyuma naho tuhaverifiye neza twitonze. Noneho banarize iriya amafoto dutanze, then urara ko birangiye amafoto, urara ko birangiye, then noneho urara ko bigiye kujya muri verification. Bishobora kumara amasaha 28, ariko hari igihe bita bikunda, turaza kurana nimba ko bita bikunda. Ariko bidakunze urabanza ukarindira amasaha 28 ukara ko bigize gute byarangiye. Yes, indira gato cyahise ukanabika atinguka bikuramo, then noneho warangiza ukahita ujya kuri rwa rubuga rwawe aho ujya kuhuza na MetaMask. Uwo ni ugushyiramo two factor authentication, urako nayo isikunda ntabwo ibigoranye. Urayikanda muri two factor authentication kujyana hariya byose bita bikunda. Then warangiza hano ugahita ujya kuri faucet ku claiminga za #1 cyese #1 aho uzanyura kuri iriya faucet. Twarangiza tugakonectinga, urongera ugakonectinga nk'ibisanzwe. Then ugakoresha MetaMask yawe ukarindira gatoya hakaza signing. Hamara kuza signing ugasigninga, wamara gusigninga then kaba ko yamaze kugeramo aho ushobora gutumira abantu ugashyiramo na code nkuko muzireba hariya. Yes, so then iri wallet ya receiving ni iriya, icyo twavuga kijyanye n'iriya Haven 1. So urara iyo tugiye muri balance urara ko dufite H1 balance ni 0. Iriya referral code murayireba niyo umuntu atanga, nawe uzaba ufite yawe. Jewe ushobora gushyiramo iriya nubwo itagaragara neza, ariko nayitanze muri part 1 no muri description ya video murayisangamo. Hano urareba hari ahanditse get 3 testnet H1 token, niho tugiye gukanda hariya. Tumara kuhakanda baduhereze 10, ariko ni za testnet, ntabwo ari izo kuri mainnet, ni za testnet nizo tugiye gukoresha hariya. Turindire gato turebe ko baziduhereza. Turindire ko baziduhereza ziriya 10, naho tuzajya tujya buri munsi tuga-claiminga ziriya H1. Mbabwira yuko abazabikora cyane bazaba hari wadi mu gihe cya mainnet. Niko kamaro ko kutunga ziriya H1 kuko izo ni testnet. So thank you. CMZ Rwanda, digital life environment. Like, share, subscribe and comment. Don't forget to hit the bell for more updates.